Urubyiruko rwaturutse Saka,
Yeah.
Mbasaba, kwa mwakomeza kutoka hafi, kwa mwisanzo mwa
sabato io morale, ma non ci andiamo, non sa se non è pari, non mi piace, mi ha già capito, ma non lo so, mi muove in piedi, mi siamo in tavolo, non ha un meglio, non mi piace che sia così. Poco, c'è di più, ma non potrei più me ne amare, così mi sa poco, ma io mi piace, mi piace, mi sa, mi piace, mi sa, ma ti è da lì, mi sa. Thank you.
ndashaka ubwo nibwo bamwe muri twe twese turi hano twagiye kuza maze ku itariki ya cumi z'ukwezi kwa karindwi 2018 haba havutse izindi mpuhwe y'ibibi ari twe twese turimo ubungubu nimumfashe imana yacu amashyiga impundu dushyiraho gahunda irimo buri gikorwa cyose
muri iyi myaka mike tumaze ndahamya ntashidikanya ko ibyo twari twariyemeje twabigezeho ku kigero gishimishije aha ndavuga mpereye ku ngengabihe y'ibikorwa tugenda duteganya kandi hakiyongeraho inama nyinshi duhabwa n'abayobozi bacu baturusaho umutima nyakubahwa musenyeri igisonga kimwe n'isukupi muri diyosezi yacu ya Kibungo padiri umuhe w'urubyiruko muri diyosezi ya Kibungo basaseredoti bandi muri hano banyakubahwa mu gise itsinda impuhwe vivindi na kirisitusi vivindi rubyiruko namwe mwese muteraniye hano nubwo twageze kuri byinshi sinabura kuvuga ko hari ibyo tutaranoza ku buryo bwiza aha ndavuga kubahiriza gahunda zimwe na zimwe zitureba mu rwego rwo kwesa umuhigo w'ibyo tuba twariyemeje bitewe n'ikibazo twese tuzi icyorezo cya koronavirusi cyasanze byinshi muri rusange turasaba imana imbabazi aho twatumiye tugahinduka ndetse n'aho tutatunganyije ibyaturebaga kugira ngo tubabarire dufite kandi n'icyifuzo cy'uko twagira umugambi mwiza nubwo ibihe bitoroshye cyokora mukadusabira twifuza ko mwadusabira tugakunda imana tukayisera tugasenga dushyizeho umwete maze buri wese akabigira ibye tukarushaho kugendera hamwe turifuza kugira gahunda nzima idufasha kwitagatifuza uko bikwiye buri wese agasuzuma aho bitagenze neza agaharanira kugira icyo akosora maze
twari dufite intego yo kubumbira hamwe urubyiruko kugira ngo Kiliziya tubone aho basanga kugira ngo Yesu babone abakize kuko intambwe ya mbere yo gukira ni ukwemera kuza muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana ahantu na hamwe twabonye abantu baje basanga Yesu ngo asubireyo atamukijije natwe rero intego yacu kwegeranya urubyiruko iruhande rwa Yesu akabakiza ariko ni no kugira ngo begerane babone uko baterana inkunga mu gukurikira Yesu ariko no guterana inkunga mu mibereho yabo isanzwe tuje rero kubona bariya basana ari mu kigero kimwe bari twarabuze babahagara mu bandi ntibazi hari baragira ngo batubwire mu Rwanda kuko twarambara bakaza isimbura ko kuko n'umugore yabo bamaze kuba inkumi n'abasore ubundi nibo twagiraga n'umuhembe ko rwose kuko iyo wahamagara ku rubyiruko hazaga abana b'inkoramutima abasaderi bakeya abantu bagura n'abana bajene rero bakuru abari babona urubyiruko nyine nko gutwana cyangwa bakugira batukampanya twifitiye kuko baba bari mu gihe turababura rero hanyuma tuza kwigira inama yo kubegeranya ukwabo kugira ngo bahuze umwanya wenda ko bahuje n'imyumvire abari bakwenda ni kurebe n'ibitekerezo byaje bagiye bavuga maze rero nabo bakakurungira baraza kandi bemera kwigishwa no kuyoborwa bihaziriya ntego mwumvise bavuze kwitagatifuza ibikorwa by'urukundo kwidagadura no kwiteza imbere muri ziriya ntego zo kwitagatifuza harimo icyari cyaratunaniye urubyiruko nshimira padiri mukuru wa katedrali ahubwo yakishijeho bake abandi bakaganira ariko twasanze abajene batazi ibya kiliziya biriya bakurangire avuga ku muyobozi wabo badatura nta kwitangira kiliziya kundi n'abantu bashinzwe tumaze kubashyira hamwe bakoze ibindi basigaje icyo yazaje kubyara muri abakirisitu cyangwa gusezerana ugasanga nta kintu kimwe yigeze kuri kiliziya turashimira rero padiri mukuru yanditse ibaruwa ndende abwira ababyeyi abwira abayobozi b'urubyiruko abwira urubyiruko ko abatumyeho ngo aborohereze ibisigaye bibakorere ngo bakore gukeya bakorohera abemerera gutangira umwaka umwe iby'abandi basabwaga umukirisitu yasabwaga ibihumbi wenda mirongo itatu byo kuba katedrali bo ababwira ko batanga n'ikiba ufite igihumbi yaragitanga ariko byibuze kugira ngo tuze urubyiruko kugira aho bahera no kumva ko hari icyo bakoze bamwe rero babona aho bahera bari barakubwiye abandi nyine bagakubwira benshi ntibazi bamaze gusubiramo ariko bize kuba nka nkokora n'iki cyorezo ariko nabwo bakomeje kugira akamaro no muri iki cyorezo ni naho iriya gurupe yagize imbaraga yitwa vicinti na padiri agira padiri mukuru yafashe gahunda yo gufasha abakirisitu gusenga kuri radiyo izuba igihe twari kuri guma mu rugo bamara amezi arenga atatu bajyana na padiri mukuru kuri radiyo izuba niho bari bafite uruhushya bonyine natwe tudashobora kubasimbura barahatubera bafasha abakirisitu gusenga ibyo na byo turabibashimira hanyuma no muri korona rero aba bajene mureba nibo bagize umubare munini niwo ugize abavoronteri abakorerabushake bafasha abakirisitu n'abanyarwanda kubahiriza ingamba zo kwirinda iki cyorezo abajene babigira neza turabibashimira na byo bakomeje gufasha no gufasha rero abakene n'abashonje n'abo barwayi na byo ni ibikorwa bakora muri iki gihe duhanganye na kovide kandi bikagira akamaro barizwa kugira ngo kiliziya babone ibakize nabo babone uko bafasha bashimira izikora mu nkunga z'ukarisitiya zo muri paruwasi ariko ngo n'iz'ahandi bashimira ni korari zenkizito kuko bitwa
bashimira ko bendera kwishyira hamwe kugira ngo mubone uko kiliziya ikiza no kugira ngo mubone uko mufasha Yezu gukiza isi. Bajenerali rero turabibashimira kandi turashimira Imana yababaye tukanabashima ko mwabereye kiliziya abana beza. Bityo rero Musenyeri aba bajene iyo babonye bafashanya banabashimishije cyane aba bato b'inkoramutima n'abandi bafashanya basurana bahana igikorwa cy'urukundo ariko bariya bakunda bo bakongera muri kindi babonye ibyaha igihe cyabaye bize se cyangwa ibyiza bakongera guheraho ubukwe burimo buriya bubatse nubwo benshi bataje kuko bari muri ku karere namwe ntimubwikurushe ubusa morohere ababayobora morohere ababyeyi mushobokere Imana kandi mushobokere n'abantu bizatuma mugera mu butabera mugire rero umurimo wenyine umwe na padiri mukuru w'iyi paruwase kuko ari byinshi yambaje kuba afatanyije kandi nawe umusaza wenyine we mbere na mbere kugeza ku kigo cy'iposita rero naze rero nawe agira ijambo mu rwego rwo gukomeza Kristo Yesu akuzwe Kristo Yesu akuzwe. Murakoze cyane nyakubahwa Musenyeri Mukeshimira basaseridoti bajene bacu mfashe aka kanya ngira ngo nange mbaze nshimire Imana kubera mwebwe iyo nababona ari abafite ikirori abona n'abajene batandukanye cyane cyane abenshi kuri mwe ari n'impuguke tubona kiliziya ifite icyerekezo ndambe rero ndabashimiye kubera yuko numvise ijwi rya Yesu mukarikurikira mukaryumva mukumva ribanejeje mukavuga muti karame turi hano ndabashimiye ndabashimiye Yabwiye abantu ngo
Thank you.
yemuwe n'ukundo ry'imana kwezi kumine nyakubahwa musenyeri kubwira ijambo ridusoreza ku nyuma y'intambwe twongere no gufata mikoro w'ubaraza rw'itatu hari umugisha dusoze Thank you.
Zapisujemo, to se zapisujemo, zavajitanje,
Thank you.